Allo? Oui, umva boss, tubonye undi muntu twambura kashize, mu kanya agiye kuguhamagara. Ese Songa, uri kuvugisha uramuzi? Uvugisha uramuzi? Oui. Ye. Nderahamagaye wa musaza wo mu rugo. Gusa noneho ndaza kumubwira iki? Ariko ntabwo turi icyo tuvugana, kamureke nahamagarire boss. Abana barakira nyuma bavugishwa ibintu ntazi. Allo? Ni boss Mihigo tuvugana? Umva, hari umuntu ugiye kuguhamagara, ni undi muntu ugiye kwambura kashi zindi. Naguhamagara, wibuke kumubwira ko uri umukozi wa VDC mu Rwanda. Ataza kubaho kwibeshya, ubimubwire. Kandi uze no kongera kumubwira ko kugira tworohereze abakozi bacu, tubahe serivisi zinoze, hari izo twagiye tubegereza. Harimo nka asiranse, inifomu z'akazi. Mube maso, ntimugire ikosa mukora rishobora gutuma ibyacu bitamburika bikajya ahagaragara, kugira ngo ibintu byacu bikomeze bigende nk'uko byari bimeze. Mubishyiremo ubwenge kandi n'ubuhanga buhanitse. Sawa, ndabizeye. Ariko nyine ubwo ngubwo ugomba kumubwira ko kugira akore akazi bigende neza, agomba kuba yatanze amafaranga ya asiranse y'ubwishingizi na iniforume. Ko atagomba gutangira akazi ayo ngayo atayatanze ngo tuyabone ko yageze kuri konti ya kampani. Sawa, ubwo ntabwo uhamagara urabikora, ndakwizeye. Sawa sawa. Musaza, ni sawa se? Komera. Uretse kugenda mu nzu umbwira. Ese ushaka kunyagiza imvura ko muri gendo? Nyine wiriwe hehe ko mbona ugenda igitondo ukagaruka ikigoroba, uba wiriwe hehe? Wabonye akazi sinabimenya. Reka nta kazi dama, nagiye gusura inshuti zanjye, akazi k'iyi ko kabuze. Baraho barakambonera. Nkabona se kari mwe mwirirwa mugenda, kari mwe mwagomye kukabona. Njyewe wirirwa ahangaha ninjye wabona wamenya hari ahantu hari akazi. Okay. Sha ni sawa ntaribi. Turaho. Koko. Yo, congratulations this. Imana ishimwe cyane rwose. Musubireho nta mahwa. Munywe igikoma. Okay, ari hano nyine turi kumwe no gukora amasuku, nase tuzabasura. Okay. Mushime Imana cyane. Sawa sawa. Okay. Chérie, ayo mashini yose ni ay'iki? Ni mushuti wanjye twiganye nyine, bongeye kubyara undi mwana, nibyo yambwiraga nyine ko bibarutse umukobwa. Ni ibiki bakubwiye se ko numvise utangaye cyane? Nyine mbwa ko nyine by'uwo mukobwa kandi ubwa mbere by'uwo muhungu, urumva nyine Imana kugira abafasha babalansinga ibitsina. Nuko. Yewe. Yeah, Ni kuba byiza. kubalansinga abana ya. Ahubwo se chérie ko utabyatwe ubundi haburiye. Nje ntabwo ubizi se ukuntu muganga yatubwiye? Harya ibyo ndabyibuka se bigora? Muganga yaravuze ati kubera ko natinze gufata imiti n'abasirikare ni bake mu mubiri, ndamutse ntwaye inda byaba ikibazo cyane. Bishobora no gutuma umwana atashyika no hasi. N'abasirikare baragabanutse, ubwo rero urumva ntwaye inda byaba ibibazo. Byanteza ibibazo bikomeye. Ibyo bintu rero maze no kubirambirwa burya. None uragira dukore iki? Cyo gukora cyo urumva se mba cyabura. Aho uko niba kubyara bikunaniye reka basi nyine se tuzabona nta mwana dufite. Ibyo numva atari ibintu byo guhita umuntu avuga, ni ibyo gutekereza. Ariko shaka nyine nambabwiye ko tuzabasure, sinzi niba ubwo uzabyemera, ariko hagati aho ngaho icyo kintu ndabirambiwe. Seriye kandi. Nagira nte se nyine ko ubizi ko umwanzuro twafashe ubizi? Iyo se wabizanye se ubundi. Gusa ko uziranye na benshi nyine nta kintu. Nagize ngo nibyo ugiye no kumbwira umenye uko ntangira kukitegura. None se ibintu numvaga uri kuvuga kuri telefone umpamagara umbwira, numvaga ari gusa n'ucangacanga, bimeze bite? Se mu kanya se ni inshuti yanjye nangiye guhamagara, ndibeshya nyine, mbere ntangira mbahamagaye, ariko nta kidasanzwe da, ni ibisanzwe biri. Hari imvugo numva gukoresha ngo cash, ngo kwambura, ibyo ni ibiki ko byancanze? Niko kazi wabonye? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo ni akazi, biriya byo dukoresha ni slang nyine, abubu nizo dukoresha urubyiruko, mwebwe bamusaze ntabwo mwabimenya, ariko iriya ni slang nyine, kwambura cash, nta kidasanzwe. None se bihuriye he nyine kwambura cash? Nkumva ko ni ibintu utamenya by'ubwesikoro, njye niko mbyumva. Ntabwo ari ubwesikoro kuvuga kwambura cash. Inshuti yanjye nyine nayimpamagaye mubwire, kumubwira nyine ko nabonye umuntu uduha amafaranga, twari telefone ndi kugurisha, yewe nari kumushakira umukire, avuga ati namubonye agiye kuduha amafaranga nyine, ubwo natwishyura nimwo tubwira ko tumwambuye nyine. None se ibya telefone bihuriye no kwambura cash? Ko numva umbwira ngo bya telefone, nkumva ngo cash, byo bihuriye he? Bihuza numve. Oya, nese telefone ni ukuvuga ngo nimba muhaye umuzigo ariho ama cash, turabara ko twebwe tumwambuye cash nyine. Niko abo mu Ni niko tubyita ahubwo, mwebwe mwamwisazi ntabwo mubimenya. Byoroshye. Ari hatari, nta mvura ndabona inarenze da. Imvura yo nta yari nta nayo, nuko wari ugize ubwoba bw'ubusa. Ni uku nguku, nta kindi. Mwari mwiriwe neza ariko? Nari ndaho, ariko ibyo kumbwira ntabwo ndi kubyumva neza. Mbese utari kubyumva nyine Ibintu rwose ukuntu wantelefonnye uvuga, numvaga ari ibintu byo kumbeshya, byo kubeshya ukuntu ntazi. Ntabwo nabeshya umuco maze ko mutawuntoje. Oya rwose, nanjye nzi ko ibyo bintu Ntabwo utabijyamo. Ntabwo nabijyamo. Wanabintu uzanabyirinde. Ntabwo nagusebya rwose, urabizi ndakubaha, ntabwo nagusebya mu bantu. Ahubwo vie, izuba ndabona rizanye imbaraga zidasanzwe, ndumva ashyuranye ko njye kwikuramo aka gakote. Ibyo rero ko ari nicyo bakuzigamiye aho ngaho, dore nawe uzi kugenda ukagaruka nimugoroba, se ntibyanakuza. Yiga. Wow. Uvuye koga? Yego. Bazagusiga se? Nta kibazo. Numva ko ntakanga kwisiga. Uri umugabo mwiza. Thank you. Umva kanze nagize no game ngaje. Yego. Ntisiga ntaraza. Yego. Imisatsi yawe neza. Wabyumva gute se? Cyane byiza mvuze. Cyane. Awugire vuba mukuru wanjye, noneho azaza yabirya. Aya mama ntabwo ari butubone. Kanongere vuba nanjye. Ese hasi nsimasiga kutamanura. Unasiga nta kibazo. Urayisiga?